nongeye kubasuhuza mwese mukurikiye Ukwezi TV muri hirya no hino mu Rwanda mu bice by'ibihugu bitandukanye mu kundi biganiro byacu. Uyu munsi tugiye kujya mu gice kijyanye n'ubuzima burya nabyo biba ari ngombwa kwita ku bintu bishobora gufasha abantu kugira ngo bagire ubuzima bwiza bagaragare neza. Uyu mubyeyi dusuye ahakora ku bintu bitandukanye, afasha abantu bafite ibibazo by'uruhu, afasha abantu bafite ibibazo by'imibereho muri rusange, buryo ushobora kwiyitaho, ushobora kwita ku mubiri wawe. Reka muhe umwanya atwibwire aduhe wenda incamake y'ibyo bakora hano, hanyuma tuze kugenda tureba akantu ku kandi uko bikorwa ndetse nicyo bigenda bifasha abantu ku buzima bwabo. Murakoze. Nitwa Salama, benshi muranzi, maze imyaka 6 muri ibi bintu byo kuvura uruhu. Mvura abantu bafite ikibazo cy'ibiheri, inkovu zo mu maso, abantu bafite ikibazo cyo kuyaga, abantu bafite basaza imburagihe, abantu donc bagira inama nkurikije ibibazo bafite by'uruhu. Nabanje nyine gucuruza amavuta y'ibimera ajyanye n'uruhu, nyine buri muntu nkamuvura nkurikije uburwayi afite. Hari ubu afite ibiheri, hari uza afite uruhu rukanyarara, yagera ku zuba uruhu rugakanyarara, hari uza yakwisiga amavuta ntamufate, hari undi uza ugasanga uruhu rwe rurakomeye akeneye ko rworoha, hari usanga barababutse mu maso kandi nta hydroquinone bisize, hari abo usanga bari inzobe mu buto bakura ugasanga babaye ibikara. Ibyo byose rero usanga ari ibibazo by'amavitamine. Hari igihe usanga ari imihindagurikire y'imisemburo yo mu mubiri, hari igihe usanga ari ibiheri, ndabibavura rero bagakira. Ubwo rero nza no kuzana rero ibikoresho bindi by'amamashini bifasha abantu kuba bakira bwihuse, siritu abafite ibibazo by'ibiheri, abafite ibibazo by'ayo mabara yo mu maso yatewe n'amavuta cyangwa se yatewe n'izuba, abafite noneho bunzana n'ibikoresho bivura imitsi. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu n'abafite ibibazo, hari nk'ukuntu umuntu agira ikibazo cy'imitsi, burya imitsi niyo moteri y'ubuzima. Hari nk'abantu nagiye mvura bari bararembye kandi bakabura indwara kwa muganga, yewe no kugenda bikanga, kamera ntagire paralize ariko imbaraga z'amaguru zo kugenda ntibikunde. Byarangiye rero mbavuye ntarazana n'ibi bikoresho, muhaye ibikoresho, amavuta ashyira mu mazi, akabara mu masaba, mushyira mu mazi. Mu minsi 2 yaratangiye kugenda kandi yaramaze imyaka 2 no kwiga yarabiretse. Ubwo rero nibwo nahise numva gize igitekerezo cyo kuzana ibikoresho kugira ngo nabyo mbikore. Icyo gihe ntabwo nabikoraga, ni umuntu nafashije bitewe n'ibibazo yantekerereje muri umuntu we afite, numva nabimuvura ko numvaga mbifitiye ubwo bushobozi. N'ibintu byoroheje kandi nakoresheje, kandi kwa muganga hose byari byaranze. Ari ikibazo cy'imitsi cyonyine yagiye afekta no mu bwonko, kubera ko amaraso atatemberaga neza. No kuvuga ngo nakoze ibishoboka, amaraso aratembera. Iminsi 2 wa gatatu yahise akira, asubira no ku ishuri, yigaga muri kaminuza. Reka wenda mbere yuko tuza kugenda tureba akantu ku kandi, unibwira abantu bijyanye na kariyeri, kubera ko burya umuntu uvuga ati uriya muntu ukora ibintu by'ubuvuzi, hari na nose afite ku bintu wenda by'ubuzima cyangwa by'ubuvuzi. Ndavuga wenda background yawe y'amashuri, kugira ngo waba afite impungenge ndasanga warize wenda histoire, agasanga umuntu wize amateka niwe uri kubavura uruhu. Ibyo bintu nabihuguriwemo, narabyize, nize ibintu bijyanye n'ubuvuzi n'ubundi. Mbipazemo imyaka myinshi. So ubwo urumva wari ufite impungenge, twagira ngo byumvikane ko umuntu wanyawe uzi ibintu akora, umenyereye ibintu ari gukora, twamugezeho. Hanyuma rero tugiye kugenda tureba buri kantu ku kandi, babivuze muri rusange. Twende tureba hano, nabonye ibikoresho byinshi bitandukanye. Ese bikora gute, bifasha gute abantu bakeneye kugira uruhu rwiza, abo b'imitsi? Reka tugende duca kuri buri kantu turebe ukuntu bikora. Ubwo turahera wenda ku bintu by'uruhu, ku bibazo by'uruhu. Hari nk'abantu bitewe na case ubu ngubu turimo guhura nazo cyane. Hari nk'abantu usanga bisize amahydroquinone, noneho ugasanga yarabatwitse kubera nyine ikibazo cy'izuba, melanine iba yaragabanutse, noneho ugasanga za vitamine, ubudahangarwa bw'uruhu bwaragabanutse. Noneho dufite igikoresho kibasha icyo bita gusokereta
collagene ni hormone umubiri ugira utuma uruhu rudasaza, noneho tukabasha kubustinga ya regeneration uruhu kugira ngo rubashe kwiyurura. Nta bundi buryo, ntihazagira umuntu ubeshya umuntu ngo ari amabara akurwaho n'iki. Amabara akurwaho no kwiyuburura, uruhu ruriyuburura, noneho inkovu zigashiraho. Dufite igikoresho cy'ibyo, dufite n'igikoresho kivura abantu bafite uruhu ruyaga, kirabanza kikabiza uruhu rukabira ibyuya, amara kubira ibyuya ni ukuvuga ngo za bagiteri ziri muri za pole, muri twa twobo tw'uruhu zigapfa, zamara gupfa noneho na bya binure za sebum ziri mu ruhu nyine zabaye atake n'izo mikorobe, zamara gupfa noneho hagasigara sebum nziza, imyanda noneho tukayihanagura. Dufite na demakera no dukoresha n'amazi yoza pole, mikorobe nyine zigapfa zigashiramo. Dufite n'ikindi kikurura noneho bya binure, abantu bafite ibinure byinshi, ni ukuvuga ngo dufite akandi kabikurura kakamaramo za ya myanda iri muri za mikorobe ziri muri ya mavuta menshi, noneho uruhu rugasigarana amavuta rukeneye, noneho tukaguha n'amavitamine yandi atuma uruhu rukomeza kwiyuburura ku buryo uruhu ruba ari rwiza. Nko mu gihe tuguha nk'ibyumweru 3, kuko buriya regeneration y'uruhu ni ibyumweru 3, uruhu ruba rumaze gusubira uko rwavutse. Dufite n'ikindi gituma abantu bafite nk'uruhu rusaza vuba, twabivuze ku bijyanye n'izuba. Izuba ni ikibazo gikomeye cyane ku ruhu rwacu. Hari abo usanga bisiga amavuta nubwo yashyiramo glycerine bikanga, ukabona uruhu rurakomeza rurumagaye, ruravuvutse, ugasanga intoki, ibirenge birakomeye, ahandi hose arasa neza ariko intoki n'ibirenge birakomeye. Ubwo icyo gihe dufite amavitamine amoko nka 20 bitewe n'ikibazo buri wese afite. Abantu mufite ibibazo by'uruhu, please nimungane, ntago mpenda, birahendutse kandi ibintu bibafitiwe akamaro. So ikindi wenda ubwo ibijyanye n'uruhu byaba byasobanutse muri make, wenda turaza kubigarukaho nyuma tureba so bivura gute, ibiciro n'iki n'ibyo bintu byose biba bihagaze. Wenda twajya ku kindi ku bijyanye n'imitsi, ubwo nibyo twageragaho. Nk'abantu bafite ibibazo by'imigongo bitari disike, amadisike yo ni kwa muganga bakaguha ibyo byabugenewe, kuko haba harabayeho déplacement y'amadisike y'amagufa yo mu mugongo, ariko ari ikibazo cy'imitsi. Icyo kibazo ni ikintu cyoroshye, ko dufite za huile essentielle z'ibimera. Buriya hari ikimera cyitwa romare, hari ikimera cyitwa umwenya peppermint, hari ikimera cyitwa camphre, hari ikimera kindi cyitwa paprika. Ni ibimera byiza cyane ku bijyanye n'imitsi, ku buryo uza hano tukagusitiminga uruhu, donc ya mitsi tukabanza igashyuha, amaraso akabanza agasirikira, noneho tukagukorana ka massage. Buriya ibibazo by'imitsi bitera ingaruka nyinshi zikomeye kandi no kwa muganga zitagaragara. Nk'urugero, ushobora kugira ikibazo cyo kudasinzira kubera imitsi. Akenshi bituruka no mu mirire turya. Hari igihe rero ibiryo wariye n'ubuzima ubamo bishobora gutuma imitsi yawe iziba ntikore neza, kandi kwa muganga n'ujyayo ntabwo ibyo bazabibona. Kwa muganga bareba mu maraso, bakareba inyama zo mu nda. Ku bijyanye n'imitsi ntabwo babibona. Biba bisaba rero icyo gihe, nko ku bantu badakora siporo, hari n'igihe ukora siporo kandi ntibikunde, hari igihe biba bigusaba izo huile essentielle. Ushobora kuza tukaziguha, ukagenda ukazikoresha, tukakugira n'inama y'ukundi kuntu wabaho kandi ugakira. Ushobora kuza hano tukagufasha, tukagukora massage ugakira. Niba uzi ko ufite ikibazo cyo kudasinzira neza, niba uzi ko ufite ikibazo cyo guhorana ikibazo cy'umutwe udakira, niba uzi ko uhora ugira isereri idafite impamvu, waragiye kwa muganga bikanga, niba uzi ko urya ibyo kurya ntibigushire mu nda, uguhora wumva ufite ugugaraye mu nda, niba wumva utonekara mu nda mu buryo budasobanutse, buriya n'amara kenshi akoreshwa n'imitsi. Ibyiza watugana, twakugira inama,
tukakubwira icyo wakora. Reka wenda tujye nko kuri uyu mukiriya, ibintu mwamukoreye ibintu bimeze nk'amabuye mwashyize mu mugongo, ni bikora iki, bikora gute? Ibi ngibi umukiriya yaje afite ikibazo cy'uburwayi bw'umugongo, ubwo ngubwo biriya bibasha gukangura imyakura, gukangura imitsi, amaraso akabasha gutembera. Ikindi kandi bibasha akenshi bivura umunaniro, bivura, byongera imbaraga zo energy, bifasha no mu n'ubwonko gukora neza. Ikindi bifasha kandi byoza impyiko n'umwijima. Wabibona nyine nk'uko nabivuze, ngiye uko mbibona ndabona ari amabuye y'umukara, ariko se mu by'ukuri ni ibiki? Ubundi babyita hot stone, ni ibintu byavumbuwe n'Abashinwa. Ni ukuvuga ngo bifasha, ni ukuvuga ngo ari amabuye abashyushye, kuvuga ngo hari ibyuma cyabugenewe nyine kiyashyushya, amara gushyuha kuri dogere runaka, noneho aho uteretse hariya inyama zaho n'imitsi yaho ibibasha, bikora nka kureba ku buryo bwa sensa, uko wegerera ku kintu kigahita kikumva kikagira. Na hariya rero bayakoze ku buryo ari mu buryo bw'ikoranabuhanga, niko navuga, ku buryo ubwo bushyuhe umubiri uhita ubasha kubwumva, noneho inyama n'amaraso bigahita biyonga, noneho bigatangira gufonkisiyona neza. Kugira ngo umenye niba umuntu umukorera massage isanzwe cyangwa ukoresha aya mabuye, mbese kumenya uburyo uza kumufasha ku kibazo cy'imitsi cyangwa ukoresheje ya mashini yindi, ni amahitamo yawe, ni amahitamo y'ukugana, cyangwa biterwa n'uko wumva amerewe? Biterwa n'ikibazo umukiriya aje afite. Hari igihe dufate nk'abantu bafite amaneri sciatique, urumva ntabwo massage nta kimarira umuntu ufite neri sciatique, ahubwo akenera utwo tuntu tushyushya amaraso n'inyama, ko neri sciatique irababaza. Noneho abantu bafite ikibazo cy'amadisike, bya bindi twavugaga by'amagufa yatandukanye, amakorone vertebrale y'amadisike yagiye atandukana, ni ukuvuga ngo turiya urumva ntabwo bakenera massage abantu bafite icyo kibazo cy'amadisike, kubera ko ntabwo ushobora gufata ngo umase wa muntu amadisike yatandukanye amagufa, ahubwo bumwongerera ikibazo aho kugikemura. Ahubwo icyo gihe umukorera muri ubu buryo, umushyiriraho aya mabuye nyine agashyushya za nyama zafatanye n'imitsi, noneho zikabasha gutandukana, noneho bwa buribwe bugashira. Mbese bituma ibice byose bibasha gufonkisiyona. Ni ukuvuga ngo tubishyira no mu birenge. Hari inyama nyinshi ziba mu birenge zikoresha, ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi, organe zo mu mubiri interne zo mu nda, akenshi inyinshi zifite imitsi zifite aho zihuriye n'ibirenge. Ngo rero mpamvu hari na massage ya reflexology bakora mu birenge. Reflexology, yes. Ni ukuvuga ngo n'izi hot stone iyo tuzishyize mu birenge zibasha gukora hahandi hose hakorana na système nerveux central, aho mbese imitsi yose ihurira y'ubwonko, noneho bikabasha yose ahantu hose hari umutsi wazibye udakora, ukaba wakongera ugakora neza. Nicyo aya mabuye akenshi mbona afasha abakiriya benshi kurenza. Aya mabuye na huile essentielle, hari nk'abakiriya baza badakeneye massage kubera nyine uburwayi bafite, hari n'ukoraho akaribwa cyane, donc afite uburibwe buri ku rwego rwo hejuru, umushyiriraho utungutu, ubundi ugasigaho n'ayo mahuile essentielle. Hari n'abo dushyiraho ama essuie-mains ishyushye iriho ubushyuhe buri ku rwego runaka. Hari n'abaza noneho bakeneye n'ubukonje, noneho essuie-mains zikonje, byose nabyo turabikora kuko na firigo turayifite. Ubwo biterwa nuko ikibazo cy'umurwayi mwacyumvise. Twacyumvise ari nk'uza afite ibinya, cyane cyane nk'abadiabetike baba bafite ibinya, akenshi usanga babifite hano gutya, ibinya hano kuri ku ma extremité y'intoki cyangwa ibirenge. Icyo gihe tubaha, hari igihe biba ngombwa ko tumushyiriraho ibintu bikonje birimo yewe na barafu, nibwo bibanza bikamufasha, ibya binya bikabanza bikagabanuka, noneho umuntu akabona kuba yamumasa. Hanyuma ibi byo bikora gute, ni ibiki?
ibyo biri mu gice kimwe cya fasho soin de beauté y'uruhu nyine dukora. Ni ukuvuga ngo ako kantu mubona kakuraho imyanda mu ruhu, niba ari ibiheri karabikurura ibiheri kakabimaramo, bigatuma ibiheri bikira vuba. Hari nk'abantu baba bafite ibiheri bifite amashyira, usanga karabinyunyuza nyine kakabimaramo, noneho tukabona kugusiga amazi yica za mikorobe, donc koza pore z'uruhu. Bijya biba ngombwa ko wenda nk'ibi ushobora kubikora ugakora na massage ku muntu umwe icyarimwe bitewe n'uko uruhu rumeze. Ushobora kuza tukamukorera massage y'uruhu, tukanamukorera iy'umubiri wose. Hari n'ibindi dukora bya waxing, gupfura ubwoya, incakwaha, ahantu hose hari ubwoya nyine wifuza utakeneye ku mubiri. Ni ukuvuga ko mu gukora ntuzanagaruke bigenda gute? Yes, dufite ibyo dushyiraho bituma bitinda. Niba byazaga mu cyumweru bikaza mu mezi 6, gutaha wazongera kubikora bikagendera burundu. Dufite na za hair remover nziza za spray ushyira ku bwanwa, ushyira mu maso, ushyira mu gatuza, ushyira mu myanya y'ibanga, ikuraho ubucakwaha utarinze ukoresha urwembe cyangwa ngo ukoreshe ibintu bigutera imiburu n'ibiki byose. Hair spray ni nziza cyane, hair spray nziza kandi ihendutse. Ubu ntabwo bikigezweho gukoresha urwembe ukora isuku mu myanya y'ibanga cyangwa mu kwaha. Abantu benshi basigaye baramenye iryo koranabuhanga rya creme, usiga creme bigahita bivaho utarinze ugira, cyangwa ugakoresha spray. Hanyuma ibi byo ni ibiki bikora gute? Aya ni amazi nababwiye kare. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu tumaze kumukururira ariya mazi rero ikintu akora ahanagura uruhu, utwanda twose turi ku ruhu duhita dushiraho. Yoza pole akozwe mu bimera, coconut, harimo amawire de clove, harimo amasinamoni, harimo ibintu byinshi bitandukanye ariko by'ibimera nyine bizwiho kwica amabakteri, amashampinyo, amabakteri, ibintu nk'ibyo byose bikuraho. Ubwo rero iyo tuyimusize mu minsi 2 ibiheri biba byabyumye, iminsi 3 biba byakize burundu, n'inkovu zitazigenda. Iyo ni nziza cyane, umuntu wese namubwira kuyikoresha kandi irahendutse, ntabwo ihenda, 5,000 byonyine. Ni ukuvuga ngo niyo tumaze kubimukorera turayimugurisha akayitwara akagenda yisiga kugeza igihe abona uruhu rwe rwamaze gucya n'inkovu zose zamaze gushiraho. Hari nk'aba bantu usanga bafite uruhu ariko rwarazanye amabara, ugasanga mu gahanga arirabura, ku matama n'inzobe. Ni ukuvuga ngo aricyo bita dead skin, uruhu ruba rwarajeho imbyiro. Ntabwo rero isabune imaraho imbyiro. Urabona uko umubiri usohora amavuta menshi y'uruhu, amagrese, niko isabune ntabwo ibasha gukuraho amagrese y'uruhu, ahubwo urakaraba ya grese ikagumaho, bikirundaho, ejo wakaraba bikakomeza bikirundaho ko bitavuyeho. Niyo mpamvu ngira abantu inama kenshi gukora maske. Ashobora kuyikora mu gikoni we, akaba yavanga ibintu. Nihagira ubikenera ndatanga nimero yanjye, bazajya bampamagara bambaze maske bashobora gukora yatuma uruhu rwabo ruba rwiza, rukajya rukuraho ibyo bintu biri mu gahanga. Hari ikindi kintu ikuraho cya kintu cy'umukara mu gahanga, cyangwa n'ibindi bya karabasasu biza hano nyine ku mpande. Abadamu bakunda kubyita karabasasu, n'udusirino babyise. Cyangwa hari nk'abantu bazana twa tuntu tw'umweru ku mazuru cyangwa no munsi y'akananu. Akenshi nyine ni amavuta nyine y'uruhu, poreze twenge tw'uruhu tuba twaragutse, twarabaye tunini. Aya mazi rero abasha kuyihanagura bikavaho, iyo bayita tona. Abasha gukuraho twa tuntu, agatuma nanone uruhu rwiyuburura, rubasha kuba rutoya, ukabasha kuba mutoya, uruhu rwarashaje. Ibi byose umukiriya waje ibi mwatweretse byose mushaka kubimukorera ikaba serivisi mufatira hamwe? N'ubundi ni kimwe. Ni ukuvuga ngo iyo aje tumukorera isuku y'uruhu rwose ku buryo ataha nawe abona ko habayeho impinduka ifatika. Ibi bintu ni ibikoresho mukoresha kare byinshi, hari ushobora kwitagira ubwoba atera ahantu ni hagira wifite. Tutarajya wenda muri biriya mwavuze mugira amaproduit mushaka kumuha mukamugurisha azajya akoresha
bitewe n'ibyo akeneye. Ariko ubundi iyi serivisi y'isuku gutya muyikora ku mafaranga angahe? tuyikora ku mafaranga 5,000. turi kuri poromosiyo ku buryo uje wese ni 5,000. ukurikije iyi serivisi tumuha n'amafaranga duca ni make, ariko ni ukugira ngo abantu benshi bakire kandi ku bwinshi. turacyari muri poromosiyo, bakire banabimenye, kuko abanyarwanda benshi ntabwo baramenya ibintu byo kwita ku isuku yabo. aragenda gusa akagura amavuta ariko atazi ngo uruhu rwe ni ubuhe bwoko, kuko twese dufite impu zitandukanye. niyo mpamvu umuntu yisiga amavuta akamugwa nabi, ugasanga arwaye ibiheri. niba atarwaye ibiheri azanye icyo gihu mu gahanga cyangwa ku matama hajeho uruntu rw'umukara kandi ntarwo yahoranye, ni ukubera ko aba yisize amavuta atajyanye n'uruhu. ubundi uruhu rugira amoko arenze 3. hari uruhu ruri nomo, hari uruhu ruba ruri oil, donc ruba rufite amavuta menshi. hari n'uruhu ruba ruri dry rukanyaraye. ubwo rero izo mpu zose ibaze noneho ugiye kugura amavuta y'uruhu ruyaga kandi n'ubundi usanzwe uyaga, ubwo icyo gihe nta kindi rukora uretse kuza kugushyiraho bya bigerese bikaba byinshi, noneho bikagutera izakarabasasi, cyangwa ukazana ibiheri, cyangwa ukazana cya gikushe twavugaga mu maso. donc ukabona uruhu rwawe si rwiza kandi washakaga gusa neza. ubwo rero abashaka kuza gusa neza mwese ni karibu. n'utakoresha soin de beauté dushobora kumuha amavuta cyangwa tukamugira inama y'ubwoko bw'amavuta akwiye kugura kugira ngo uruhu rwe rumere neza. muri abantu benshi mufite ibibazo by'amabara yaje ku maso, ntimubitekerezeho cyane. hari igihe bibashobera kandi ari akabazo koroshye mushobora namwe kugakemurira mu rugo rwanyu, mu cyumba, mu gikoni wanyu, mukaba mwavanga ibintu runaka bya makeya bitanahenze mukoresha mu rugo, kandi uruhu rukaba rwiza, kandi mukivuza amafaranga akabashiraho kandi ari ibintu byoroheje. ufite bitanu bye nazo ubwo nubwo bujyana muzabumuha cyane rwose, nzabumuha. yego. ukoze ibi ngibi wenda bitarajya mu buryo abagomba kugaruka nyuma y'igihe kingana iki? ubundi biterwa n'uruhu rwe uko rumeze. ni ukuvuga ngo nk'iyo afite uruhu, urugero iyo afite ibiheri n'inkovu, hari nk'abo duha randevu ya buri cyumweru, cyane cyane abantu bafite uruhu rwangiritse, ino myobo yasamye cyane, cyangwa abafite ibiheri byinshi. abafite uruhu rutameze nabi nk'abo bafite ibikushe gusa, bafite amabara mu maso, badasa hose, abikoresha rimwe mu kwezi biba bihagije. biterwa n'uko umubiri we umeze. nk'ako na gake aka rero umuntu wese yagakoresha. ni ukuvuga ngo gatuma uruhu rwiyuburura mu buryo bwihuse, kavura inkovu. yewe kavura inkovu yaba ariyo umaranye imyaka 20 karayivura kakayimaraho. ikindi wagashyira mu mavuta ayo ariyo yose ukisiga uruhu rwawe rugakira. Gushyira amavuta ubwo ni nka kumwe bavanga na glycerine. yego, n'ubundi naka glycerine, ariko ni keza cyane, kabamo amavitamine menshi, vitamine C, vitamine E. akose uretse kuvuga akoresha ku bakiriya bawe, ariko uranatugira ku buryo ukeneye ukagura nyine akajya gukoresha ukagura. Yego, ndatugurisha rwose kandi ku mafaranga make. akangaka uruhu rwarakunaniye, ngwino ukagure ugashyire mu mavuta yawe, ndahamya ko bizaba byiza igihe cyose. kuko ni keza cyane, karavura uruhu, mbese gakemura ibibazo byinshi mu inshuro imwe. umuntu wese wadukurikiye ashobora kumva avuga ati ngiye mfite ikibazo cy'imitsi yaranzengereje, nanjye wenda iriya masaje yamfasha, iriya mashini se ifasha kuzibura imitsi, ariya mabuye. harusha kuvuga ati uruhu rwanjye rwarananiye, inkovu ni nyinshi, ibishishi, ariko bariya abantu ibyo bavuze nubwo numva byamfasha ntabwo nzaho nabakura. umuntu ushaka Salama na produit zawe ugira zitandukanye ndetse na serivisi utanga, agusanga hehe, akubona gute? dukorera hano mu isoko rya Nyarugenge, iruhande rwa banki ya Copedu banki cyangwa Urwego. nimero yanjye ni izi: 0782 5 8 3 cyangwa 0788 7 7 24 304. 0788 900 40 58. ubwo n'uwaba akeneye ibisobanuro wenda kumusobanurira ku byo tutavuzeho
agira ngo wenda kugereho yamaze gusobanukirwa ubwo yakwitabaza kuri izo nimero za telefone. Yego, n'abafite ibibazo by'imisatsi idakura namwe kandi nimuhejwe imisatsi yanze gukura rwose, ndeba aho imisatsi igahita iza yiruka, mfite ibintu biyivura imisatsi igahita iza yiruka. Abashaka gufunga shinyo, abafite imisatsi idefirije, abafite natirere, ba bantu bafite ibisuko bigapfuka, ni karibu rwose. Hari n'abantu bapfuka imisatsi hano ku mpande, n'abafite impara ndabavura, ni karibu rero. Ku bijyanye n'ubwiza ndahari. Ibintu byinshi rero bavuze byarebaga cyane cyane abagore, uretse iby'imitsi byo bishobora kuba ku bagore n'abagabo, ariko ibintu by'ubwiza akenshi usanga babyita hari abagore n'abakobwa. Ariko nk'ibyo uvuze by'uruhare ubwo abagabo nabo ni karibu, nibo barebwa. Hari n'imiti yo gutumbika ibirenge mu mazi, nkamwe muba mufite ikibazo cy'imitsi. Hari imiti isaba nguha ugashyira mu mazi, ubundi ugatumbika ibirenge mu base cyangwa mu ndobo ugahita ukira. Ni karibu mwese, hari byinshi.